Muraho murakoma amashyo, ikaze ku Mateka Nyarwanda. Nanjye nkaba Wigaba rwa Nkwakuze. Insigamigani ni iki n'ingero z'insigamigani? Insigamigani ni zimwe mu ngero z'ubuvanganzo nyarwanda, zikaba zaragaragariraga cyane mu mivugire, mu migendere, mu myumvire, mu mikorere no mu mibereho y'ubuzima bwabo bwa buri munsi. Ijambo insigamugani ryagendeye ku magambo abiri y'Ikinyarwanda, ariyo gusiga n'umugani. Nk'uko amateka y'ubuvanganzo nyarwanda bigaragaza, umugani ni ipfundo ry'amagambo atonze neza, Gacamugani yakagiriyemo ihame ridutoza gukora iki na kiriya cyangwa se kudakora iki n'iki. Mbese muri make, umugani ni umwanzuro w'amarenga y'intekerezo. Ijambo gusiga ni ijambo risanzwe rikoreshwa mu Kinyarwanda, aha rikaba rishaka kuvuga kugira ikintu runaka usigira umuryango mugari uzajya ukwibukiraho, kikaba umurage wabo w'ibihe byose, ibihe bitarondoreka. Insigamigani yo ni ahantu cyangwa se abantu babaye abagenuzi b'imigani ubwabo cyangwa se inkomoko yayo. Kimwe n'ibindi rubanda bagenuriyeho bakabigira iciro ry'imigani nk'inyamaswa, inyoni, imyururu n'ibindi. Aha niho hava izina ibirari by'insigamigani. Bikaba bishaka kuvuga inkora y'aho ikintu cyanyuze kigana aha n'aha, bikaba kandi bivuga amayira abakomotseho amagambo yabaye umugani banyuzemo igihe iki n'iki, ku buryo ubu n'ubu byagenze bitya na bitya. Insigamigani zigabanyijwemo ibice bibiri. Igice cya mbere, insigamigani nyirizina, ni iz'abantu bazwi neza amavu n'amajyo, ku buryo rubanda bemeye kwigana imigirire yabo no mu mvugo isanzwe igakoreshwa, bigahinduka inyigisho y'ihame. Urugero nka Ntambabazi wa Rufangura ati "Ndatega zivamo", nka Rugaju wa Mutimba ati "Nguye mu matsi", nka Nyiramataza Mukarukara ati "Ngiye kwangara", nka Nkana ya Rumanzi ati "Arigiza nkana", nka Bajeyi ba Sharangabo bati "Yarezwe Bajeyi". Bene abo nibo nsigamigani nyirizina. Batatu babanza babaye abagenuzi b'imigani bo ubwabo, naho babiri bandi babaye imvano yayo. Icyiciro cya kabiri, insigamigani nyitiriro. Insigamigani nyitiriro ni izikomoka ku bindi bintu rubanda bagenuriyeho bikaba iciro ry'imigani. Mbese nk'impyisi mu nyamaswa iti "Harya ko kuvuga ari ugutaruka, nk'iriya musheru ipfana iki na Mutama?" Nk'inyombya mu nyoni yahagaze mu itongo rya Rugaju iti "Mbatera akaraha". Nk'igikeri mu myururu bati "Gikeri utahe n'intashya", kiti "Mfana iki n'ibiguruka?" Burya ibyo byose uko ari bitatu babitwerereye amagambo y'abantu bayishiriye kubera umwanya bari bafite mu gihugu cyangwa se barakomoka mu muryango wubashywe. Izo nyoni cyangwa ibyo bikoko si ibyo ubwabyo byivugiye ayo magambo. Imirangururire y'insigamigani. Barangurura ibirari by'insigamigani bagaragaza inkora naka yanyuzemo ubwe cyangwa se iyo Gacamigani yahimbiye kunyuzamo ikindi yitiriye amageza yavuyemo umugani, bagira bati "Umugani uyu n'uyu wakomotse kuri naka na kanaka cyangwa se na nyiranaka", bakigisha cyangwa se bakibutsa imimerere yo guhimba kwe, ishobora kumera nk'iya wa wundi wa mbere bakurijeho urwiganwa. Dore mbese nk'umugani baca bagira ngo "Arimo gishegesha ntavura". Bavuga ko wakomotse kuri Gishegesha cya Bungura mu Bibungo bya Mukingo mu Nduga, na Bugabo mu Bugesera, asaga mu 1600 ku ngoma Mibambwe Gisanura. Waramamaye kuko Gishegesha yayoboye Abanyarwanda gutera Ubugesera, agakuza Bugabo amatwa mu kanwa, aribwo akigabana. Yamubereye kirogoya kuko yamunyagishije inka atarazimarana kabiri. Iyo rero amaronko ajemo kirogoya iyavutsa nyirayo, nibwo bagira bati: "Arimo Gishegesha ntavura." Ubwo baba bigana Bugabo wamaze kunyagishwa na Gishegesha, akavuga atyo agira ati: "Harimo Gishegesha ntavura." Ubu tugiye kubagezaho urutonde rw'insigamigani, hanyuma nyuma tuzajya tubagezaho ibirari byazo, inkomoko y'insigamigani zitandukanye n'icyabaga cyabaye mu bindi biganiro bikurikira tuzagenda dushyiraho buhoro buhoro. Agakurikiwe n'abagabo ntikabasiga, agenda nk'Abagesera, ageze mu gahinga ka Yihande, akebo kajya iwa Mugarura, ak'umuntu ni uwa Nyagatuntu, amagambo ageze iwa Ndabaga, amagambo ahariwe Nankana, amazimwe yashiriye Gishiki, arareba nk'uruhango uzireba amasaka, arashaka ibya Macigata, arigiza nkana, arimo Gishegesha ntavura, arishyura inka ya Nyangara, bakundana urumamo, bamugize karobwa, bamuhaye igiti cya waga, bamukenyeje rushorera, bamushyize igorora, bamutereye kwa Kajwiga, baramubaza nawe ati ngari, bateye Rwaserera, bishya bishyira Bishyito, bizakizwa na Mbuga, bizamukoza ibara, gera umuzinga kuwa Bugegera, habaye imara, hahindutse mu kuwenze, hajemo Bendegereza, hazakira Soryo, ibintu ni magirirane, ihuriro ni ihuro, Imana iruta imanga, impamba itazakugeza i Kigali wirira ku Ruyenzi, induru yabaye impomamunwa, ingwize yishe ntango, inka ya Nkoronko igira inkomoko, inzira yabaye nyabagendwa, inzoga ni mu cyurabuhoro, kami ka muntu ni umutima we, karaba zikurya, ndatega zivamo, nguye mu matsa, ni amaburakindi, ni ishyano rya Gashyantare, n'itabiye burya ibishaka iyayo, nta byera ngo de, nta nzoga ya nzonnyo, ntibigira shinge na rugero, ntugahe umwana ngo uranguze, nyakamwe ntavumba mu bakara, nyiramaguru yirukiye nyir'umugisha, nyiramaso yerekwa bike, rubanda ni abahanyi, sinkiranira shyanda, si uko imbari badiha, si umugabo n'ibiti bibisi, si we kamara, ubumwe buranuka, umutima muhanano ntiwuzura igituza, utazi akaraye ifumbwe araza ifu, yabaye kaburabuza, yabiguyemo urwuba, yabitaye i Burenga, yabonye irya mugani, yabuze intama n'ibyuma, yacanye uwa rugi, yaciye uwa nkebya, yafatiwe mu maguru mashya, yagiye burundu, yagiye kwangara, yagiye mahere, yagiye nka nyomberi, yaje bugubugu, yaje nk'iyagatera, yakoze iyo bwabaga, yanyoye inzobya, yararurashe, yaraye Rwantambi, yarezwe bajeyi, yariraga n'akabusha, yariye karungu, yaruhiye Gashenyi, yaruhiye Gatsi, yaruhiye Nyanti, yarumye Gihwa, yarushye uwa Kavuna, yashinze Muganika, yatahiye Cyamaramba, yatuye Ibishyito, Yatuye Nyankwarara, yazindutse ya Marumba, yazindutse ya Rubika, yazize agatandabazima, yigize Gashobya, yigize Kabushungwe, yigize Kahangaharya, yigize Kanzikoga, yigize Rwankubebe, yigize Syori. Ziracyapfa bitanihira. Tubaye tubabwiye izo ngizo, ni nyinshi cyane insigamigani dufite mu Rwanda, ntawazivuga ngo azimareyo. Aho tugira ngo twongere tubivugeho uko tubonye uburyo. Turagushimira cyane ko dukurikira, tubiha agaciro cyane, ujye utubwira n'abandi. Tekereza ko wamaze gukanda kuri subscribe no ku nzogera. Nanone mu gihe wumva wishimiye ibyo dukora, wabigaragaza dukandira kuri like cyangwa se ukagira icyo uvuga muri comment. Ushobora no kutubwira uti muzatubwire no ku mateka ya runaka y'ubunaka cyangwa ibyabereye aha n'aha. Tukwerekeye gukomeza gukurikira ibindi tugenda dushyiraho. Erega n'ubundi ubwo utazi yava ntiyamenya n'iyo ajya.